Niba navuga ngo amafaranga niyo yabateye kwibagirwa aho bavuye. Wa mugani wa mugani ngo ushize impumu yibagirwa icyamwirukankanaga. Rugikubita rero, mu mwaka w'2025, witwa Shimwe Vestine abageze gutya yiboneye umunya Burkina Faso Idrissa Ouedraogo. Abageze gutya barigendeye. Icya mbere yakoze, nakwita nk'ikosa yakoze ryo kuva mu itorero ADEPR, nguhaye ikaze wowe udukurikiranye hano kuri Maombe Empire. Ni Maombe Empire nk'ibisanzwe. Uyu ni umuyoboro wa YouTube cyangwa se channel ya YouTube ibagezaho amakuru abagezweho, amakuru aba azindutse avuga, amakuru aba yiriwe avugwa, amakuru aba amaze icyumweru avugwa, amakuru uba utagomba gucika cyane. Rero nk'ibisanzwe, nk'uko musanzwe mudukurikirana, ndakubwira nti kanda subscribe kandi like, uduhe n'igitekerezo, sharing na bagenzi bawe barebe iyi video kugira ngo badacikwa n'aya makuru. Ariko mbere gato ntaratangira, reka mbabwire akantu mutari muzi. Hari abantu benshi bakunda kureba video nka gutya, bakanze kuri video, yamara gukandaho akarebaho nk'amasegonda nka 30 cyangwa se umunota umwe cyangwa se iminota 2, akavaho aho ngaho. Uba ukoze amakosa akomeye cyane nubwo uba utabizi, kuko iyo ubikoze gutyo, ubutaha YouTube ntago ikwereka video nk'izi ngizi, ntabwo izishyira imbere yawe kugira ngo uzibone, kuko bibona ko utabyitayeho. Wowe icyo ugomba kujya ukora ni kureba video yose ukayirangiza, niho uhumva video ya nyayo, icyo yari igamije kugira ngo uyirebe. Ndabakunda cyane. Rero ngira ngo nk'uko mubibonye, mubonye ko tugiye kuvuga kuri Vestine na Dorcas. Banamukunda cyane, baririmba gospel cyangwa se indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Bazanywe muri uru ruganda rwa muzika na Irene Murindahabi cyangwa se Emirene. Yabazanye mu mwaka w'2020. Bari baturutse hariya muri korali yitwa Rehoboth i Musanze, arabazana rwose, atangira kubafasha, bararirimba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, barabakunda cyane. Baje ari abaririmbyi baririmbira Imana neza cyane ikanezerwa, baturutse muri korali yo muri ADEPR hariya i Musanze. Baje badakozwa ibintu byo gusuka, kwambara utumini, mbese baje bafite umuco w'itorero ADEPR, baje bameze neza cyane, ari abana nyine bashimishije, ubona wasoromaho imbuto, uwo ari we wese yabigiraho. Baraje rero bararirimba, Imana ibaha umugisha, video zabo ziraribwa, nabo barakundwa, babona amafaranga, amafaranga menshi cyane. Niba navuga ngo amafaranga niyo yabateye kwibagirwa aho bavuye. Wa mugani wa mugani ngo ushize impumu yibagirwa icyamwirukankanaga. Rugikubita rero, mu mwaka w'2025, witwa Shimwe Vestine abageze gutya yiboneye umunya Burkina Faso Idrissa Ouedraogo. Abageze gutya barigendeye. Icya mbere yakoze, nakwita nk'ikosa yakoze ryo kuva mu itorero ADEPR, ku ndangagaciro n'umuco twari tumuziho cyangwa se tuzi by'itorero ADEPR, yarabanje arabitakaza, atangira gushyiraho ya bisuko, ya misatsi, kandi biriya itorero ADEPR ntiribyemera. Ndetse niyo bamaze kugera mu itorero ADEPR, biriya Imana yamaze nyine kubifata kuriya, kuko biriya nabyo ntibyemera. Yakoze icyaha cya mbere cyo gusukisha no kudefiriza. Muze kuntera amabuye, ntimuvuge ngo ndimo ndamucira urubanza. Yanjye ntabwo ndi guca urubanza, yanjye ndavuga by'ukuri. Koze icyaha cya mbere cyo gusukisha, arangije gusukisha ahita agenda nyine, ashaka ava mu itorero rya ADEPR, aragenda yirengagiza ku itorero ADEPR ariryo ryatumye amenyekana, ariho yamenyekaniye, ariho Imana yamusanze ikamuhera umugisha. Aba aradefirije nyine, aragiye. Induru ziravuga, amakuru amwe aravuga ngo ADEPR ngo yamuciye nyine, yakoze ibintu abakristo tutakunze cyane. Biriya bintu yakoze ntabwo byari ibyo nk'umuntu twizeraga. Bamwe twashatse no guhagarika kureba video ze kuko ibyo yakoze ntabwo byari sawa. Ntimuvuge muti ubundi ntimuvuge ngo itorero ntabwo ari ryo rizajyana umuntu mu ijuru. Ibyo muvuga pe, uruhande rumwe nabyumva, ariko kuba itorero atari ryo rizajyana umuntu mu ijuru ntibivuze ko ari ibyo rigomba gukandagira bimwe na rimwe na bimwe. Icya mbere, nko kudefiriza cyangwa se gusukisha, dusomye mu nzandiko Pawulo yandikiye Timoteyo, hari aho tubibona ko bitemewe. Rero ntimuvuge muti Imana ngo ireba mu mutima gusa, nk'uko bamwe njya numva babivuga, Imana ngo ireba mu mutima gusa, ngo ntabwo ireba ngo inyuma, ngo iby'imisatsi ntibyitaho, ngo ibyo kwambara biriya bikomo, ibyo kwiyambika ubusa ngo ntibyitaho. Oya, ibyo byose irabireba. Ibyo bintu sinzi aho mwabikuye. Icyo ni icyaha cya mbere Dorcas na Vestine yakoze cyo gusukisha, arangije ava mu itorero ADEPR, atangira kwiyandarika, aba aragiye. Tumara kubikora, abantu bamukurikiranaga b'abakristo twarababaye cyane, cyane cyane abo mu itorero ADEPR twarababaye cyane, birababaza, biratubabaza cyane. Aha uriya mwana nawe Kamikazi Dorcas nawe, mu minsi ishize mperutse kubona amakuru avuga ko nawe yavuye mu itorero ADEPR nawe, kuko nabonye yaratangiye gusukisha, ashyiraho biriya bisuko, ashyiraho iriya misatsi. Kandi nk'uko mubizi, itorero ADEPR n'Imana ntabwo byemera biriya bisuko, ibintu byo kudefiriza, ibintu byo kwambara amapataro, ibintu byo kwiyambika utumini, kwiyambika ubusa, ibintu byo kwirunga, kwisiga biriya bintu bitukura ku maso no ku minwa, ntabwo Imana ibyemera. Nimuntera amabuye, ndabizi abantu benshi ntabwo mukorana doctrine z'itorero ADEPR, ariko buriya yadufashe Bibiliya, umuntu agenda kwereka aho byanditse ko itabyemera, nubwo mugenda mubihinduramo ibyanyu ibyo mushaka, ariko ntabwo ari byo. Uriya mwana nawe amaze guhindukira, ubwo itorero ADEPR bose baba barivuyemo, batangiye kubabaza Imana, batangiye kwikongereza uburakari bw'Imana yabatunze inkoni ikabazamura. Bagezeyo bamera nka wa mwami numvise muri Bibiliya, niba mwami, niba ari Hezekiya, niba ari nde, Imana yatabaye yarangiza akibagirwa, Imana igahita imuhana. Ibintu barabikoze rero, bibabaza abantu benshi cyane, cyane cyane abakristo b'itorero ADEPR. Ni ibintu bibabaje cyane, nubwo nyine naryo hari utuntu rugenda ariko rubona rishaka kubivanga, ariko itorero ni irya Kristo, itorero ni irya Kristo, ni irya Kristo, riri ku mutima wa Kristo, ntawabasha kurinyeganyeza ngo arishobore. Ibyo avuga byose, yaba ari umushumba waryo, yaba ari nde nande, Kristo niwe nyiri itorero, ntacyo rizaba. Rero hari amakuru nagiye mbona ko hari ubuhanuzi ngo bwagiye bumanuka buvuga ko Imana itishimiye ibyo bari abana b'abakobwa bakoze, kuko bayibabaje, barayirakaje, kandi koko narebye nibyo, ngo babyishimiye. Rero bakaba ngo bashobora no kugira iki, no kubihanirwa nayo nibadahindukira ngo bagaruke. Dusomye mu ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Obadiya, igice cya mbere, umurongo wa 4, haranditse ngo: "Naho watumbagira hejuru cyane nk'igisiga, icyari cyawe ukacyarika hejuru mu nyenyeri, ngaho naho nzaguhanurayo nkuture hasi." Hari irindi jambo riri mu gitabo cya Samweli, ndumva ari igitabo cya mbere, ibice 2, umurongo wa 7 cyangwa wa 8 cyangwa wa 6 niba nibeshye. Imana ngo niyizamura kandi igashyira hasi, ngo ikura ku mukungugu ikicazanya n'ibikomangoma, ikongera igakura hejuru ikicaza hasi ku mukungugu. Rero ni imirongo igenda itwereka ko aho waba ugeze hose Imana itabura kukumanurayo. Ni ibiri kuvugwa ku ma YouTube, ku bitangazamakuru bitandukanye, ko abana barakaje Imana, ariko natwe nk'abakristo b'itorero ADEPR turebye tubona ari byo. Gusa icyo nabasabira no Imana abagarukaho, ikongera ikabasanga, ikabereka ko ibyo bakoze atari byo, bakihana, bakagaruka bagasubira ku isoko, bakongera bakaba bizerwa imbere yayo, icyo yabazamuriye bakongera bakagisubirana, bakongera bakagaruka mu itorero ryacu ADEPR. Niba badashaka no kurigarukamo, ariko bakongera bakamera abana beza bizerwa, bakagira umutima mwiza, bakiyambika neza gikristo, imyambaro ya kirokore nk'uko bahoze bameze. Niba atari ibyo, bazikongereza uburakari bw'Imana. Ntihagire undakarira, sinavuze nabi. Namwe murebesheje amaso cyangwa se musubiye inyuma mukareba ku mavideo yabo batangiriyeho, mwabibona. Vestina cyamara ibintu birebire ataratangira kwiga gusukisha, ataratangira kwikora ibyo ntazi, rwose ndabibuka rwose bakiza, ntago wakekaga ko baba bakwikora nyine bino. Wabonaga ari abana beza, batuje, bumvira Imana, batapfa guhinduka ngo bahemuke, ariko nyine. Satani nawe aba ari tayari. Hari igihe aza akagushuka nyine, akakwereka ibintu, hanyuma akakurarura nyine. Amara kuraruka nyine, akagushyira hirya y'Imana. Kandi buriya ngo Imana ntabwo ajya yibagirwa ibyo yagukoreye. Buriya yibuka aho yagukuye n'ibyifuzo wari ufite n'imihigo wari ufite. Buriya dusubiye inyuma tukareba imihigo ba Vestine na Dorcas bahaye Imana, bati: "Imana, uramutse tuzamuye nudukorera ibi n'ibi, tuzagukorera ibi n'ibi." Ariko icyakurikiyeho ni ukuyihemba iki? Kwikora biriya nyine, kujya kure yayo. Gusa Imana ibasange, ibagire neza, ibakomeze, nicyo twabifuriza, bagaruke mu murongo. Imana ibababarire nyine, barebana amaso y'imbabazi, ibahangeho bagaruke mu murongo wayo. Turabakunda cyane rero. Iyi ni Mahombe Empire, umuyoboro wa YouTube ubagezaho amakuru ya nyayo, yizewe kandi agezweho. Wowe kanda subscribe, ukore like, ukore na share, ujye uba uwa mbere mu kudukurikirana hano kuri YouTube. Turabakunda cyane rero, bantu bacu. Mujye mukomeza mudukurikirane hano kuri Mahombe Empire. Bye bye, ciao ciao.